Nawe rero uraho ngaho wirirwa kuri za YouTube no mu nsengero ibyo wigisha abantu urabizi ariko ntacyo cunga sana uzabazwa ibyo wigisha ibyo wirugubesha abantu umunsi umwe uzabibazwa kandi uzabihanirwa nyamara igihe dore niki nyamara ari ibyiringiro hindura imyumvire n'imitekerereze wakuranye muri iri yobokamana hindura ibintu wazamukanye ibyo wigishijwe na so cyangwa sokuru wawe ukumva ko ariko kuri a hitamo neza uhitemo ijambo ry'Imana rizima umenye icyo Imana igushakaho Bibiliya yatubwira ngo icyo Imana idushakaho ni ugukora ibyo gukiranuka nta kindi bivuga ngo rero umuntu uyu munsi ashobora kuba ari muzima ejo kumva yapfuye mushobora kumbona imbere yanyu aka kanya ejo mukumva ngo napfuye nuko bimeze kuko ntabwo tumenye umunsi tuzapfa nta nujya inama n'urupfu iyo rwaje rwagutwara ntabwo rureba ngo uri igiki igihe cy'urupfu kigeze kiraza ukagenda rwaba urupfu Imana yemeye ko rukugeraho rwaba rw'abadayimoni bagutwaye cyangwa satana guteje ntabwo ushobora gusaza imigeri rwakugezeho ariko hano bibiliya yatubwiye ngo utwigishe kubara iminsi yacu bitume dutunga imitima y'ubwenge iri jambo rishatse kuvuga iki Uwiteka azabe nubwo abantu benshi bicanze bamaze kuba uruvange bamaze kutamenya ibyabo ibyo bavuga n'ibyo bigisha ntiwasobanukirwa niba ari yobokamana abandi bari muri za komedi abandi bari mu bintu utamenye ibyo ari byo ariko ndashaka kukubwira ngo nshuti muvandimwe amazi si yayandi Umwami Yesu niba atinze urupfu nago rutinze oya wishukwa n'isi wishukwa n'amafaranga wishukwa n'ibyo urimo nabyo ni byiza nibigutunge nibikubesheho ni byiza kuko uyu mubiri ukeneye kurya ukeneye kwambara uyu mubiri ukeneye byinshi ariko byikwibagiza ko iwanya ari mu ijuru byikwibagiza ko turi abashyitsi n'abimukira byikwibagiza ko mu gihe gito cyane dutashye byikwibagiza ko urupfu rwo ruri hafi kandi ruradusatiriye mutangire neza mwongere muvugurure Imana irashaka ko tuvugurura amasezerano no twari twaragiranye nibyo warabatijwe mu mazi menshi cyakugahanga cyangwa warakomejwe na za gahunda zose zikurikira umuntu amaze kubatizwa bikubesha ko wabaye umuntu w'Imana kubatizwa bigumva ko kuba warabatijwe wabaye umukristo oya kuba umukristo ni ugukora ibyo Kristo ashaka vangura va muri vurugu uvangura umenye icyawe n'ikitari icyawe umenye imyitwarire n'imigenzerereze yawe umenye imitekerereze yawe icyo Imana igushakaho niki icyo kimenye urumva na ibyo kwirwa utekateka imitwe wakabana amafaranga urya abana amafaranga y'abandi uruvuga ngo uri umunyamasengesho ngo uri umunyempano ngo urayishurwa ngo urerekwa ntacyo bimaze isi rero byahaye satani umwanya kwicanga n'isi rero byahaye satani urwaho bituma abantu bagenda bapfa barimbuka barimbuzwa n'iki barimbuzwa nuko bicanze n'isi ntabwo wakwicanga n'isi ngo nurangize uzakiranukira Imana ntiwakwicanga n'isi ngo nurangize uzaba umukozi w'Imana muzima oya icangure n'isi ibintu byose urimo byose urabarizwamo iby'imipira ni wowe ubizi iby'intambara y'Ukraine ni wowe ubizi ibya wabaye nyirandabizi wi wabaye kazitereyemo oya abajya mu ijuru bafite ingendo bagende bafite n'ururimi bavuga abajya mu ijuru bafite uburyo bateye hari ibyo ugomba kubuvuga twahamagariwe kuvuga inkuru nziza za Yesu Kristo twahamagariwe kwamamaza ubutumwa bwiza twahamagariwe kubwira abanyabyango bahinduke bave mu bidafite umumaro bave mu bidatunganye batunganira Imana nawe rero uraho ngaho wirirwa kuri za YouTube no mu nsengero ibyo wigisha abantu urabizi ariko ntacyo cunga sana uzabazwa ibyo wigisha Yesu Kristo nashimwe ndagusuje kandi nkwifurije ibi byiza nshuti mukunzi mukundwa udukurikiraniye hirya no hino mu bihugu byose bijye bitandukanye abadukurikiraniye hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'imbibi z'u Rwanda avuga mu baturanyi bacu cyangwa se abavukanyi bacu abanyi bacu hariya mu gihugu cy'u Burundi mwese rero duhurira kuri uru rurimi rw'ikinyarwanda ndetse n'ikirundi amahoro y'Imana abane namwe ni nsenga Imana yarize n'ubundi ngarutse muri uyu mwanya wacu mwiza mu isaro TV kugira tuganire ku magambo y'Imana mu mwanya muto ntari watinze buryo kubaramutsa kuko hashize iminsi tutaganira ntaboneka kuri iyi mikoro cyangwa se kuri iyi kamera ariko ndumva uyu mwanya nagirirwa ubuntu n'Imana kugira ngo tubashe kuganira rero mwese mukomeze mwiyumvemo ibihe byiza kandi n'ukuri turabakunda mwahisemo kubana natwe kandi muraba igiciro dushima ubutumwa bwanyu mutwandikira muri komanteri dushima inama nziza muduha Imana ibahere umugisha ndagushimiye wowe rero wakoze subscribe kugira ngo tujye tubana nawe utarayikoze nawe uzayikore kugira ngo nitujya tushyira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ujye ubona kandi ubwakire bukugirira umumaro nicyo bisobanuye gukora subscribe rero
nta kindi kimbeshanga no kugirango tuganire nyine ku magambo y'Imana ko narimbi babwiye tumaze iminsi mbona abantu barahuze turahuze mu bijyanye n'ijambo ry'Imana rizima rikomeye nagiye ndeba bamwe mu bantu batangiye kuri za YouTube bavuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uyu munsi wa none aho bigeze nukwirwa mu commentaire n'amanalize ubu bari mu ntambara z'Uburusiya bari mu ntambara za Israeli mbese ahantu hari ikintu runaka kidasanzwe niho berekeza kamera no berekeza amaso n'umutima ugasanga rero ubutumwa bwiza ubohora abantu ntago bukigaragara kuri za YouTube ibyo bintu rero Satani abyungukiramo kandi n'umutego ukomeye cyane yateza abantu kugira ngo abantu bajye mu bintu mu byukuri bitabasha kufasha ikiremwa muntu ku ruhande rumwe hari aho wakumva abo bantu hari abantu bavuga ati ijambo ry'Imana rizima ntabwo abantu barikunda ntibarireba kandi abantu bakoresha za YouTube channel abenshi buriya babona amafaranga barabihemberwa kuba bakurikiranwa n'abantu benshi iyo ukurikiranwa n'abantu bakeya rero nta mafaranga ushobora kubona bigatuma rero abantu benshi bagore kukuri ariko cyangwa se bakava mu muhamagaro barimo bakajya mu bindi kuko bazi ko ari byo biratuma abantu babasha kubakurikirana ariko rero ntago bikwiriye kugira ngo tureke gutanga ubutumwa bwiza ngo nuko abantu batadukurikirana ngo tubone amafaranga mu byukuri buriya abantu 2000 babwirije ni benshi cyane mu rusengero ni hakeya wasanga urusengero rurimo abantu 2000 uriho kuri YouTube abantu bakurikiye bagera ku 2000 mu byukuri ubukozi umurimo w'Imana ukomeye cyane numva tudakwiriye gutekereza ku mafaranga cyane ahubwo tugatekereza ku butumwa bwiza none bwa butumwa bwiza Yesu wagira ukuntu abesha abantu be iyo umukorera neza kandi ukagendera mu murongo wo gukiranuka Imana iragufasha rero dukwiriye guhumuka kandi namwe mudukurikirana nyabuna muramenye mwaragiye cyane mwaratwawe ubu muri mu ntambara ya Israel niba babwira ubu muri mu byorezo bizatera isi ubu muri muri Ukraine na n'Uburusiya ubu ni imvura mu myuzure abantu mbese nicyo kintu abantu bari ariko Yesu Kristo yaravuze ngo nimugende mubwira abantu mwigisha abantu kwihana no kuva mu byaha batandukana n'ingeso mbi zose amaze no kuzuka nibyo yavuze intumwa zavuze ubutumwa n'igizigeze zicogora nta ntumwa Yesu yasize zakoze umurimo ndetse n'abandi baje nyuma Yesu amaze kujya mu ijuru bakoze umurimo w'Imana wa uvangavanga barakoze umurimo w'Imana ndetse bemera no kuzira twebwe rero birimo bikujya kure rero natekereje ko nanjye ngomba kugaruka ku murongo mwiza w'ijambo ry'Imana nubwo bitanyoroheye ntago binyoroheye kubwo umuhamagaro w'Imana wo gusengera abarwayi impano y'Imana Imana yashyize muri gihewe yatumye rero nabona umwanya mu buryo bwo kuvuga ijambo ry'Imana kandi ubundi yariyo purpose yariyo ntego yo kuvuga ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo buhindura rero bituma rero mu gusengera abarwayi tugira abarwayi benshi mu rusengero bigatuma umuntu ahora naniwe ariko namwe muratwandikira mutugira inama ese buri iyo dusengiye umurwayi agakira ariko akenshi ntabwo duhamya ko abajyanye imbaraga zikomeye zo gukizwa cyangwa se yakira ijambo ry'Imana ari mu buhora ariko yakira indwara ejo akazarwara indi cyangwa se akagira n'impanuka buri wese afite urwo azapfa ariko buryo yabwiye umuntu ijambo ry'Imana rikinjira mu bwonko bwe n'umutima we rikamubohora ryamukiza ibyaha ryamara kumukiza ibyaha niyo ndwara igakira birashoboka rwose rero mumbwire se turabigenza dute by'uyu muhamagaro iyo turi mu rusengero abahageze nibo babizi tuba dufite abarwayi benshi buzuye urusengero hari abo dusengera muri rusange hari abo dusengera tubarambitseho ibiganza hari abo dusengera bafite abadayimoni bamwe barwana kwa kundi bavanga abantu ngo umuntu ngo yarwaye ibidayimoni by'ibisazi ugasanga mbese ukarangiza uwo murimo wo gusenga wananiwe bigatuma wa mwanya w'ijambo ry'Imana utaboneka turabigenza dute nimwe bakunzi banjye murangira inama nubwo umujyanama mukuru ari Yesu Kristo ariko burya namwe mwama kubitekerezo kugira ngo ahantu hari abantu benshi bahembukiraga kuri icano bungukiraga kuri icano bakambara imbaraga z'Imana harimo n'abakiriraga muri iri jambo barakiraga bagakira indwara yego kubera ko baryumvishe neza bakajyana n'iki jambo bagakurikira ijambo ry'Imana ribasaba munyemere rero dusenga Imana kugira ngo dutangire umwanya wacu mwiza w'ijambo rigufi cyane uyu munsi insanganyamatsiko ntoya tugiye kuganiraho iravuga ngo uduhe kubara iminsi yacu bitume dutunga imitima y'ubwenge tugiye kureba Satani arimo arica abantu izo ntambara zirica abantu mu Isirayeli amaze gupfa abantu ubwo muna yiruka kubikurikira ngo byari 1,000 nta wamenya ashize iminsi singeze mbyumva sinjya mbaye interese y'ibyo bintu by'intambara hirya no hino hari ibintu byinshi biri kwica abantu kandi abo bantu bapfa niko abenshi
bagenda selekana kuvuga bose kuko no ku munota wa nyuma umuntu ashobora kukwezwa akabona ubugingo buhoraho ariko ubundi mu bigaragara benshi barimo bararimbuka barimo barajya gihenomu kandi ninge nawe twakwiriye gutangira kugira ngo abantu bakanguke niba utaraweho ubuzima bwiza hano muri iyi si bukwiriye cyane ko muri rimbyaremye ngo nta mahoro yuzuye twabonera muri iyi si ngo kereka kwa data gusa niwe wasendereye amahoro ibyo rero ntibyakunda ntiwabigeraho kugira ngo uzajye kuba mu ijuru ryera ritarimo intambara no kuba wakijijwe iyo mihangayiko yo mu isuka za exiga ukiyambura iki kibiri kibora kigapfa kibiri kifuza ikibiri cyuzuye ubuhehesi ikibiri cyuzuye ibintu byinshi bigiye bitandukanye ariko mu ijuru tuzambikwa undi mubiri utabora kandi umubiri wambaye kudapfa dusenge mu izina rya Yesu Kristo mana ndagushimye ndaguhimbaje uri imana nziza kandi uri imana ihoraho mana turakunezerewe nange ndagushimye kuguye umwanya ndacyahumeka kuko abazima ndacyari muri iyi si kuba mpumeka ni byiza biracyafite umumaro hagati yanjye ndetse nabo tuganira ijambo ry'Imana umurimo wampamagariye nifuza kuwukora nkazawusoza neza ku bwanjye sinabishobora ariko nkeneye imbaraga ziguturukaho abantu benshi bararangaye barangariye mu ntambara ziri kuba barangariye mu bintu biri hirya no hino nyamara nta na kimwe biri itavuze byose biri gusohoza ubuhanuzi nyamara uko birushaho kugenda biba bibiri nako bikwiye kwereka abantu ko Kristo ari hafi noneho tugakora ibyo dukwiriye kuba dukora kwihana kwiyeza guhora dutunganira Imana ndetse no gukora umurimo w'Imana dushoboze mu izina rya Yesu Kristo utugirire neza utwambika imbaraga mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri kugira ngo tubashe kuwukorera mu izina rya Yesu Kristo nirukanye imbaraga mbi zose z'abarozi z'abapfumu z'abakonikoni nyabingi amahembe bitega bacweza barangi imbaraga mbi zose zinaniza imibiri y'abantu n'ubugingo bw'abantu imbaraga mbi zici ziri kutwicira abantu iyo myuka mibi yose ishye mu izina rya Yesu daimoni sha utsindwe uyu mwanya tugiye kuvuga ijambo ry'Imana mwuka w'Imana duhagarikire amagarareho akanwa kanje kavuga mwami mvuga ibiryoheye abantu kandi nange biryohere ariko biganisha mu gukizwa no kwitondera iby'uru rugendo mu izina rya Yesu nyemerera ijambo ryawe mwami uriyobore kuba rigomba kuba rigeraho kandi urigeraho wese rimugirira umumaro urakoze kuba natwe urakoze kutugirira neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Imana y'amahoro ibamugisha kandi bagire neza mukomeza kunsengera mwe muri hirya no hino kugira ngo Imana imfashe impimbaraga z'umubiri ndumva ubugingo burabishaka umutima urabikunze ariko umubiri usigaye ufite intege nke kubera abarwayi benshi nsengera bigatuma nanirwa cyane rero mujye munsengera kugira ngo Imana imbe hafi ndetse nandindi imbaraga mbi z'abakonikoni za mbaraga zishobora gutuma abantu babasha kwibagirwa babasha gucika intege ucika intege muri uyu murimo muri uyu muhamagaro twahamagawe bigatuma bitagenda neza amasengesho yanyu rero musenze muhuje umutima cyangwa se mubikuye ku nkingi y'umutima Imana irabyumva kandi Imana ikagira ikikora Imana igasubiza amasengesho yanyu munyemere rero dusoma amagambo y'Imana dusanga muri Zaburi ya 90 ku murongo wa 12 na amagambo ushobora kubusanzwe uzi cyangwa se nutana yazi tugiye kuyaganiraho mwanya itari munini turasoma nandi ariko uyatekerezeho aravuga ngo utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge Imana itugirire neza n'amagambo yumvikana arasobanutse mu kinyarwanda gisobanutse no mu kirundi ndatekereza ko bagenekereje bakabyumva neza rero aya magambo maze iminsi nk'igera muri 5 ndi kuyatekerezaho yaragarutse muri yewe ariko bitewe nibyo ndi kubona nibyo ndi kumva urabona abantu bari gupfa mu buryo butunguranye haba izo ntambara ziri kuba n'izindi mpfu zisanzwe zibaho hari abaryama bugacya bapfuye hari indwara nyinshi ziri kwica abantu ni byinshi biri gukura abantu muri iyi si ariko uburyo bahava bakahava Imana niba ndavanga ibihomberamo abantu babihomberamo ntago Imana y'igihombo abantu babihomberamo barimbutse nyamara ubushize kwa kabiri nandi materaniro nabwiye abantu twari turi kumwe ndabwira nti nyabuna mucunge neza mu madini muherereyemo ibyo mwiga n'ibyo mwigishwa murebe ko atarimo ibintu bitajyanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana ejo umuntu atazapfa adashoboye kugarura gukosora ibyo yakosheje cyangwa se ibyo yagoretse ndashaka kubabwira ngo gupfa nta yandi iyo umuntu apfuye nta yandi mahirwe hari yo gusubira inyuma yo kwihana nubwo hari ibiraka cyangwa ibirema abanyamadini bamwe namwe bajya bakoresha ngo hari purgatory ngo hari uburyo ngo basabire umuntu wapfuye Imana ikamubabarira ibyaha mu idini ya Isilamu yo bavuga ko hari amaturo ashobora gutangwa gutangirwa umuntu wapfuye hari igihe runaka bayatanga ngo uko mugenda muyatanga ngo bikaza gutuma Imana ibabarira umuntu ibyaha yakoze ariko mu by'ukuri
buri dini ryose rigenda rigira amaranga mutima yaryo nta nwana ribuza kugira amaranga mutima yaryo ariko ndashaka kwagura ko imana itarya amafaranga ntayo amafaranga rero ntacyabavuze ariko ni imyumvire n'imyemerere abantu bagiye babyirukana bigiye mu madini amadini ataranashinzwe n'imana niyo mpamvu rero n'ibyayavugirwamo n'ibyayakorerwamo abantu batanabitindaho ariko icyo narishatse ko kwibwirira nuko nyuma yuko upfuye uzimenye ko abantu bari kwisi batuye kwisi arabi abami arabakomeye arabaprezida arabagenerali arabagaba bingabo mbese abantu bose bakomeye bari hirya no hino ku isi bazazukira kwitaba urubanza ku munsi w'umuzuko bazajya kwitaba bazagera imbere y'intebe y'Imana bazajya kubazwa ibyo bakoreye hano muri iyi si kandi icyo gihe nta kwihana guhari nta n'umwavo kuri mu ijuru uzaba uri mu ijuru nta mushinjacyaha nta mucamanza wikamvuga ko umucamanza azaba hari ariko urubanza ruzajya rwikata ibyo wakoze bizaba biri kuri screen cyangwa kuri ekara reka mbyite gutyo bizaba biri ku itangaro ku buryo nawe uzaba ubibonesha amaso ya guhita umenya aho ugomba kujya kandi ukabona ko nta karengane nta bujurire mu rukiko mujya mwumva ko abantu bavuga ngo ndajuririra iki cyemezo iki gihano bampaye ndajurira ariko mu ijuru nta bujurire buhari kujurira n'uyu munsi wa none cyangwa se ubushinjacyaha bw'ijuru burakora uyu munsi wa none uyu munsi ujya gukora icyaha ku mutima uragweta wibikora cyangwa se wihemuka wigenza urukena gutya uwo ni umushinjacyaha ari we mwuka wera ukugenda w'umunsi ku munsi ariko umunsi wamaze gupfa byarangiye uwo mushinjacyaha itatandukana nawe ahubwo noneho ukazajya kubazwa impamvu utumviye umushinjacyaha wagushinjaga mu ijuru rero buri wese azafite hajya abajya mu ijuru bararikoreye abajye kuzimu nabo bagize gute bararikoreye gusa Yesu we ntabwo yifuza ko abantu barimbuka niyo mpamvu yaje kutwitangira we yifuzaga ko abantu bakwakira ubutumwa bakajya kubana n'Imana ariko iyo yitegereje abantu bari hano hanze usanga gahunda yo gukizwa no kumenya Imana no guhinduka no guhindukira igoye abantu iri jambo rero dumaze gusoma hano Zaburi ya 90 iratubwiye ngo utwigishe kubara iminsi yacu bitume dutunga imitima y'ubwenge merutse gutungurwa cyane nari mfite umukozi wankoreraga muri studio yanjye akora translation za ndirimbo kumwe bandika amagambo y'icyongereza bahindura mu kinyarwanda yitwa Muhire uwo mukozi yitwaga Muhire naje gutungurwa no kumva ngo Muhire yarapfuye ntago twaherukanaga gusa twaherukanaga yari yarampemukiye ndamubura njya gushaka kumushakisha ngira amahirwe nza kumubona ariko mbona ibintu yankoreye mu buryo kumufungisha ntacyo biriwe bubimariye ndamwihorera noneho ntandukana nawe ariko noneho nyuma sinzi ko nahuye n'umuntu arambwiye ngo se wamenye ibyabaye nireka ati Muhire yarapfuye Muhire we ati Muhire waho ndi wagukoreraga numva ndatunguwe numva birantangaje naba Muhire yego ariko ntagitangaje Radio Rwanda yagiraga ikirango kivuga ngo ejo yari muzima none yapfuye bivuga ngo rero umuntu uyu munsi ashobora kuba ari muzima ejo kumva yapfuye mushobora kumbona imbere ya nyaka kanya ejo mukumva ngo napfuye nuko bimeze kuko nago tumenye umunsi tuzapfa nta nujya inama n'urupfu iyo rwaje rwagutwara nago rureba ngo uri igiki igihe cy'urupfu kigeze kiraza ukagenda rwaba ari urupfu imana yemeye ko rukugeraho rwaba ari rw'abadayimoni bagutwaye cyangwa satana aguteje ntago ushobora gusaza imigeri rwakugezeho ariko hano bibiliya tubwiye ngo utwigishe kubara iminsi yacu bitume dutunga imitima y'ubwenge iri jambo rishatse kuvuga iki iri jambo riratwereka uyu ugiye kurigireba neza ushobora kumenya imyaka umaze ubayeho mu bantu bijya bigora kumenya igihe navukiye nanjye mbamo bitewe n'amateka ariko nagenekereza nkibuka ko ntareba igihe natangiye kugira ubwenge nkaba nagereranya nkavuga ati ni igihe iki n'iki ariko iminsi umuntu amaze ushobora kuyimenya ushobora kuyibara kubera ko igihumeka kuko abazima ariko imbere ntushobora kubara ngo ngiye ngo nzageza ngo nibyo tugira imishinga tubara ibyo mu mwaka utaha nanjye mfite imishinga kandi na Pawulo yigeze abwira abantu asanze badohotse ngo bategereje Kristo araje banga gukora bati mukore kugeza igihe azazira ntimudohoke bivuga ngo n'ubundi tuzakomeza gukora imirimo tuzakomeza tuzategereza Kristo dukizwa ariko tunakora yego rero ariko icyo narishatse kuvuga nta umenya iminsi asigaje ku isi nta n'umwe iryo nibanga riri mu kumana ritabwiwe abantu abantu batajya bamenya hari abo tujya twumva baraga ariko mu byukuri n'ubwaraga ntamenya ngo nzapfa ryari
ariko hagashira igihe ukumva yapfuye. Rero birakwiriye kugira ngo utekereze inshuti mukunzi mukundwa kuri ibi bintu. Uzi igihe umaze ariko icyo usigaranye nago kizi. Aho ari ijoro waryama bwacyo utakiriho. Twabonye imvura hariya imusanze ne no muma iburengerazuba n'amajyaruguru hari imvura yigeze igwa mu mwaka ushize yica abantu benshi amazi arasenyuka abantu mwaryamye muhanye gahunda abantu mwaryamye nta kibazo gihari buracya basanga abaturage babyutse basanga amazu bari bazi yagiye bagiye kuma bati n'abantu babayirimo bose babuze ubu hari ababonetse bashyinguwe hari nabo babuze amazi yajyanye akabajyana kuriyo abantu batazi ushobora rero kuba uyu munsi wumva uri muzima ufite imbaraga ariko tekereza cyane ko urupfu rushobora kukwiba ariko se rukwibye wajya he nzanye topic imbi abatuye isi badashaka kumva ntago abantu bakeneye kubwirwa ko bazapfa ntago bakeneye kwigishwa ibyo bintu ntago bakeneye kubiteguzwa oya bo barumva isi irabaryoheye kumugani wa rwa rubyiruko barumva bameze neza baguwe neza ariko kuri kuzuye kandi guhari gupfa ko kurahari impfu zirahari kandi zitegereje benshi bantu barapfa bagiye kuzapfa n'uyu munsi barapfa n'isaha barapfuye n'uyu munota barapfuye buri segonda mvuze buri segonda abantu niko babapfa niko baba bapfa nta munsi numwe ushobora gusanga irimbi ritashyinguye habe buri munsi kwirimbi abara abantu bari gushyingura ese nshuti mukunzi mukundwa wowe waburi hehe deka dusome andi magambo dusanga muri Yobu ibice 17 umurongo waho wa 9 ari amagambo avuga ngo ariko umukiranutsi azikomeza mu nzira ye nufite amaboko aboneye azakomeza kunguka azakomeza kunguka imbaraga ngo wa 10 ariko mwebweho mwese nimugaruke muze nta munyabwenge numwe nabo nabona muri mwe umurongo nashaka dusura inyaho ni wa 11 rubango iminsi yangira shize imigambo umutima wanje wibwiraga ipfuye ubusa ibyo jambo nari nkurikiyemo cyane iminsi yangirashize imigambo umutima wanje wibwiraga ipfuye ubusa hari abantu benshi baba bafite imishinga bafite amaproje bafite ibintu byiza bazi no gukora rwose ariko wajya kuri ugasanga ba bantu bagize gute ukumva ngo wa muntu yapfuye kandi yakoraga wa muntu yapfuye yararangije kaminuza nimwe nabwiye ngo urupfu ntago rutoranye urutwara ntago rukanyisha nkuko nize imyaka myinshi none kuki mpfuye diplome yange idakoze oya nanigeze mbona na za nyamasheke ndabyibuka ari umudamu umwe nohereje amafaranga inyamasheke bakoze bagize ubukwe muri ubwo bukwe haba impanuka noneho imodoka ziragwa ise w'umukobwa na mama w'umukobwa barapfa umukobwa nawe ajya muri komara komere kubuye yaramugaye ndamubona kuri YouTube ndamuhamagara ndamusuhuza mwoherereza n'amafaranga ngo agure isukari ambwira ko ari mu yoroherwa urumva bari mu bintu byiza cyane by'ibiro byo kwishimira ubukwe noneho ibyari mariage bihindutse urupfu abantu barapfuye rero iminsi yangira shize imigambi umutima wanje wibwiraga ipfuye ubusa nshuti muvandimwe isi ntigushuke kandi niwirare niwihende cyane dore irimo iradushuka kandi iradushuka tutazajyana nayo iyo umuntu apfuye iyo bakugiriye agasoni bakwambika imyenda costume nziza ariko baragusaka nta faranga na rimwe wamanuka nayo kuko ntacyo ugiye kurimaza ntacyo ugiye kurikoza hariya ubundi bakagushakira serikeye bakagushyinguranwa atarenze metero ebyiri na 40 bumanuke wenda n'imwe na 40 inahari ubutambike sinibuka yego ukajya ahantu hatoya uvuye mu nzu igeretse cyangwa sinzu ya etaje cyangwa iki rero inshuti muvandimwe ndagira ngo nkubwire ngo wisuzume kandi witekerezeho umenye icyo ukwiriye gukora Yesaya ibice byaho 33 ndi kwihuta cyane umurongo wa 11 hari amagambo avuga ngo ubabwire uti umwami w'iteka aravuga ati ndirahiye sinezezwa no gupfa k'umunyabyaha ahubwo nezezwa nuko umunyabyaha ahinduka akava mu nzira ye maze akabaho nimuhindukire mugaruke muve mu nzira zanyu mbi kuki mwarinda gupfa mwab'inzu ya Isirayeli mwe uyu ni uwiteka imana ivuganaga nsenga imana Elize ubabwire uti umwami w'iteka aravuga ati
ndirahiye sinezezwa no gupfa k'umunyabyaha, ahubwo nezezwa nuko umunyabyaha hinduka akava mu nzira ye maze akabaho. Nimuhindukire mugaruke muve mu nzira zanyu mbi, kuki mwarinda gupfa mwab'inzu ya Isirayeli mwe? Imana itugirire neza. Iyo dusomye amagambo y'Imana muri Yeremiya 18:20, hari amagambo avuga ngo isarura rirarangiye, iki kirashize kandi tudakijijwe. Mbabajwe n'umubabaro w'abantu banjye, ndirabuye kwiheba kuramfashe. Mbese Igaliyadi nta muti womora ubayo, kuki uruguma rw'ubwoko bwanjye kuki uruguma rw'ubwoko bwanjye rutakize? Imana itugire neza. Aya magambo niyo numva nshaka kugira ngo dusozeho, nagira ngo mbasuhuze muri aya magambo. Nayo maze iminsi ntabasuhuza mu ijambo ry'Imana, ariko hirya tubonye amagambo Uwiteka avuga, nago Imana inezezwa nuko umunyabyaha yapfa apfiriye mu byaha bye, ngo ahubwo ikinezeza Imana ngo nuko umunyabyaha yahindukira akava mu ngeso ze mbi maze akabasha kujya gute, akabasha gukira. Iyo tuvuze gupfa, hari impfu ebyiri, hari gupfa k'uyu mubiri, ariko hari no kuzapfa kw'iteka, k'ubugingo bwagombye kuzaba ubugingo buzima, ahubwo bukaba igihwayi bugapfa bukarimbuka. Ariko nago Imana inezezwa no gupfa kw'abanyabyaha. Ahandi wakabatubwiye ngo isarura rirashize, iki kirashize kandi tudakirijwe. Mbabajwe n'umubabaro w'abantu banjye, ndirabuye kwiheba kuramfashe. Mbese Igaliyadi nta muti womora uhaba, kuki uruguma rw'ubwoko bwanjye rutakije? Nshuti, mukunzi, mukundwa, muvandimwe, unkurikiranye uri hirya no hino, wumvishe byinshi, wararirimbiwe, wumvishe amagambo y'Imana urayakerensa, ntukeneye kuyumva, ntukeneye gukora ibyo gushakaho, ariko ubyanga bikunda, menya ko turi mu minsi y'inyongezo, kandi umenye ko nanone Uwiteka azatubaza. Aya mahirwe twahawe y'umwana we Yesu Kristo waje kwitangira abantu, akaza mu bushusho bwa muntu kandi ari Imana, kugira ngo tubashe gusobanukirwa iby'iyi nzira ndetse no kumenya uburyo no kwire kwitwara. Rero uko wakwigira kose, wikoza hirya no hino, washinga ijosi, ibyo wakora byose hari urubanza, kandi urwo rubanza nta uzava ngo ngo ndiyangiye. Njya numva n'abantu bajya bavugwaho ibyaha bagahita batoroka, ukajya kumva baravugira hanze y'igihugu ngo bahunze ibi n'ibi, nareka mvumva mu myaka yashize. Birashoboka ko watoroka ubutabera, n'abakatiwe bakajya muri gereza, hari abo tujya twumva batorotse bakava muri gereza bagahunga bakagenda. Ariko nta uzatoroka urubanza rw'Imana, nta uzatoroka umujinya w'Imana uzaza ku bantu, kandi aribo bawicaniye, aribo bawukongeje. None rero ngo mbese niki gituma uruguma rw'ubwoko bw'Imana rudakira? Igaliyadi nta mutubayo. Ndashaka kukubwira ngo muvandimwe, tandukana n'inzira mbi zose zibya, wegere umwami Yesu, ujye muri Bibiliya usome ijambo ry'Imana rikuyobore, cyane ko abanyamadini benshi bo badafite gahunda yo kuyobora abantu mu gakiza, badafite gahunda yo kwereka abantu inzira ijya mu bugingo, benshi barishakira amafaranga n'ibyubahiro no kumenyekana, ariko ntabwo uzitwaza ngo bishop, musenyeri, profete cyangwa se n'andi matitire yose abantu bagenda bagira mu madini yabo, ntuzitwaza ngo bakwigishije nabi. Bibiliya irahari, kandi noneho Yesu yaravuze ngo nimukiringire umwana w'umuntu utabonerwamo iki agakiza, ngo nimwiringire, ngo munyiringire. Mwabyumvise? Nukiringira umwana w'umuntu, uvuga ngo bishop yaragushutse ngo yakuririye amafaranga, ibyo birakureba nawe biramureba, buri wese azibarizwa ibye. Umenye ko ubugingo umuntu azabazwa ubwe, kereka bo wayoboye nabi nibwo uzaryozwa. Ariko ubundi ndashaka kukubwira ngo ngiye nsenga Imana Elize, mu ijuru ntabwo nzajya mu ijuru kubera umugore cyangwa abantu, nzajya mu ijuru kubera ko ngiye nubashya Imana nkagikora ibyo Imana ishaka. N'umugore nawe nuko, n'umwana nawe nuko. Oya, ushobora kugira amafaranga ukayagabanya abana bawe, ushobora kugira amafaranga wajya gupfa ukayaraga abana bawe. Ijuru rero ntabwo ariko rimeze, ijuru ntabwo uzariraga umwana, ntacyo wakora ngo urage umwana. Oya, kumuraga wenda ni ukumutoza ijambo ry'Imana, ukamutoza agakiza, yakakira akagakomereramo, sava. Ariko ubundi ntabwo avati mwana wanjye ngiye nzaguha ubugingo buhoraho. Naho mwabonye akantu kuri YouTube naze kwica no yanjye ko mu bwitwa Maronga yaravuze ngo ngiye ngo mfite tike injyana mu ijuru, ngo ngiyewe tike ndayifite, ngo ndakakubura ndayifite. Abirahira rwose ati ndayifite, atabwo nuko nashaka kujyayo nuna. Ibyo byose ni ibyiyumviro abantu baba bafite, n'uburyo bashaka kuvuga birihuta cyane. Ariko ijuru riraharanirwa kandi riritonderwa, abantu bariza biravuga ngo rizagibwamo n'abihannye ibyaha. Urumva?
rero ibyaha byisha abantu bizengereje abantu kandi iyo byaha byatumye abantu batabonana n'Imana gukizwa nabi kera twajyaga tuvuga ngo bitera umwaku kandi koko binatera umwaku uba mu nzu y'Imana ukayisaziramo uba mu murimo w'Imana uri igisambo ukabisaziramo n'amafaranga wagiye wiba abantu akazakuniga akazakubera mabi akazakubera mabi ngo nubwo icyaki ryohera nk'ubuki ngo ariko nyuma kirasharira kurusha umuravumba nshuti rero hindura ibitekerezo byawe n'imiterere yawe va mu bidafite umumaro va mu bidatunganye va mu byaha va mu businzi va mu busambanyi va mu bugome va mu irari va mu igomwa va mu gambanyi va mu magambo va mu matiku wikwicanga n'isi ngo ugende neza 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 umbere nka bwa bugari bamaze kuvanga amazi nifu iyo amaze guteka ubugari nago wagarura ya amazi ngo yasubize ukwayo na nifu isubize ukwayo byarangiye kuki abantu bicanze n'isi kwicanga n'isi rero byahaye satani umwanya kwicanga n'isi rero byahaye satani urwaho bituma abantu bagenda bapfa barimbuka barimbuzwa n'iki barimbuzwa nuko bicanze n'isi nago wakwicanga n'isi ngo nurangize uzakiranukira Imana niwakwicanga n'isi ngo nurangize uzaba umukozi w'Imana muzima oya icangure n'isi ibintu byose urimo byose urabarizwamo iby'imipira ni wowe ubizi iby'intambara ya Ukraine ni wowe ubizi ibya Yeru wabaye nyirandabizi wabaye kazitereyemo oya abajya mu ijuru bafite ingendo bagende bafite n'ururimi bavuga abajya mu ijuru bafite uburyo bateye hari ibyo ugomba kubuvuga twahamagariwe kuvuga inkuru nziza za Yesu Kristo twahamagariwe kwamamaza ubutumwa bwiza twahamagariwe kubwira abanyabyango bahinduke bave mu bidafite umumaro bave mu bidatunganye batunganira Imana nawe rero uraho ngaho wirirwa kuri za YouTube no mu nsengero ibyo wigisha abantu urabizi ariko ntacyo cunga sana uzabazwa ibyo wigisha ibyo wirugubesha abantu umunsi umwe uzabibazwa kandi uzabihanirwa nyamara igihe dore niki nyamara hari ibyiringiro hindura imyumvire n'imitekerereze wakuranye muri iriyoboka mana hindura ibintu wazamukanye ibyo wigishijwe na so cyangwa sokuru wawe ukumva ko ariko kuri hitamo neza uhitemo ijambo ry'Imana rizima umenye icyo Imana igushakaho Bibiliya tubwira ngo icyo Imana idushakaho ni ugukora ibyo gukiranuka nta kindi ni ugukora ibyo gukiranuka rero ndashaka kubwira ngo gusa nubwo bimeze gutyo biri rambwira ngo urufatiro rw'Uwiteka ruracyariho rwanditsweho ngo Uwiteka zabe urufatiro rw'Imana ruracyariho ruracyahagaze rwanditsweho ngo Uwiteka zabe nubwo abantu benshi bicanze bamaze kuba uruvange bamaze kutamenya ibyabo ibyo bavuga n'ibyo bigisha ntiwasobanukirwa niba ari iyobokamana abandi bari muri za komedi abandi bari mu bintu utamenya ibyo ari byo ariko ndashaka kubwira ngo nshuti muvandimwe amazi si ya yandi Umwami Yesu niba atinze urupfu nago rutinze oya wishukwa n'isi wishukwa n'amafaranga wishukwa n'ibyo urimo nabyo ni byiza nibigutunge nibikubesheho ni byiza kuko uyu mubiri ukeneye kurya ukeneye kwambara uyu mubiri ukeneye byinshi ariko byikwibagiza ko iwanyu ari mu ijuru byikwibagiza ko turi abashyitsi n'abimukira byikwibagiza ko mu gihe gito cyane dutashye byikwibagiza ko urupfu rwo ruri hafi kandi ruradusatiriye ndakubwira ngo hinduka uhindure imyumvire ukiranukira Imana ukora ibyo gukira nuka nibyo Imana idushakaho nibyo Imana igukeneyeho naye ibyo kurata imisaraba no kurata amatitiri ufite ibyo nacyo bimaze nta nicyo bisobanuye ese ivuga butumwa ryawe wigisha rimaze iki rimari iki abantu ubutumwa utanga hirya no hino mu madini bumari iki abantu ndashima Imana Imana irimo irakora imirimo n'ibitangaza aho Imana yadutije tubaye turi gusengera muri iyi minsi ejo ndi twari mu materaniro umuntu arangije arazarihana aravata Imana imbabarire nari naraguze inkota yo kuzatera umuntu nkamwica rwose yarabyihaniye mu rusengero nshimye Imana rero ko ijambo ry'Imana riri gufata abantu abantu bari gufatwa mpiri abantu bakabasha kwihana ibyaha ngubwo ubutumwa bwiza butihanisha abantu ubutumwa bwiza butabereka kaga bahuye nako ubutumwa bwiza budakura abantu mu nzangano ibyo ntacyo bimaze izi ndwara twirwa dusengera abantu barwaye abadayimoni barwaye indwara zituruka ku nzangano ku marozi ku matiku ku ishyari kubera iki kubera ko abanyamadini baradohotse nibo bagakwiriye kwigisha urukundo rw'Imana ijambo ry'Imana riravuga ngo kunda mugenzi we nk'uko wikunda none urwo rukundo ntaho warubona mu madini biragoye simvuze ko wenda ntaho utarubona ariko umva iyo urebye ibikorwa mu madini ibera mu bayoboke ibera mu bayobozi urareba ugasanga urwo rukundo rwarakonje none abantu bazajya mu ijuru gute baratakaje indangagaciro z'urukundo iyo udafite urukundo rumwe Yesu avuga bituma wanga mwene so bituma umugirira ishyari bituma umugambanira bituma ushaka kumugirira nabi ariko
garukiraho ngaho, garukiraho ngaho, ni igihe cyo kwegera Imana, ni igihe cyo kwambara imbaraga nshuti mukunzi mukundwa. Imbere aha ngaha haratambukwa n'abantu bafitanye n'Imana amasezerano. Imbere hano haratambukwa n'abantu bashyizweho ikimenyetso n'amaraso ya Yesu Kristo. Ese ufite ikimenyetso? Ese ugenda wumva uri kumwe n'Imana, ugenda wumva rwose umutima wawe utakurega ibuhuri, ingoyi zose zikubotse zikuziritse, tandukana n'izo mbaraga mbi zose z'umwijima, tandukana n'izo mbaraga mbi zose zikujyana mu bidafite umumaro. Mutangire, mutangire neza, mwongere muvugurure. Imana irashaka ko tuvugurura amasezerano twari twaragiranye. Nibyo warabatijwe mu mazi menshi cyangwa ku gahanga, cyangwa warakomejwe na za gahunda zose zikurikiraho umuntu amaze kubatizwa, bikubeshya ko wabaye umuntu w'Imana. Kubatizwa bikumva ko kuba warabatijwe wabaye umukristo? Oya, kuba umukristo ni ugukora ibyo Kristo ashaka, ni ukugenda nka Kristo. Niyo mpamvu umunyarwanda yavuze ngo uyu mwana ni semusa, kubera iki? Wenda akoze ibyiza cyangwa akoze ibibi. Rero niba Kristo ari urugero rwiza rw'agakiza abantu bakwiriye kuba bamureberaho, ugende nk'uko Kristo ashaka. Mu isi uko yabayeho, soma Bibiliya umenye ukuntu yabayeho. Yari umukiranutsi ahubwo yazize ibyaha byacu, ariko turashimye ko yazutse, ubu yicaye iburyo bw'Imana, kandi natwe tuzicarana nawe nitugera ku musozo amahoro ku mwuka wacu wa nyuma. Rero Imana iba umugisha kandi bagire neza. Tekereza neza, hindura imyumvire, wazamukanye ukizwe, kandi kindi mwige kubana n'abantu bose amahoro. Abantu barashwana, umugore n'umugabo ntibumvikana, abana ntibumvikana, n'ababyeyi, abakozi ntibumvikana, n'abashebuja, ibintu byose ni vuruguvuruguvuruguvurugu. Vangura, vangura, va muri vuruguvurugu, uvangura, umenye icyawe n'ikitari icyawe, umenye imyitwarire n'imigenzereze yawe, umenye imitekerereze yawe. Icyo Imana igushakaho ni iki? Icyo kimenye. Urumva, nawe ibyo kwirwa utekateka imitwe, wakabana amafaranga, urya abana amafaranga y'abandi, uruvuga ngo uri umunyamasengesho, ngo uri umunyempano, ngo urayishurirwa, ngo urerekwa, ntacyo bimaze. Imana ibamugisha kandi bagire neza. Reka tuzasubire, ndi gusenga kugira Imana yongere igarurire ijambo ry'Imana ry'umwimerere mu mutima wanjye no mu bwonko bwanjye. Turiganiriro ryoshye kandi ndumva Imana iramfasha kandi ikanshyigikira. Imana iguhe umugisha we turangije kino kiganiro, kandi ukomeze ugire ibihe byiza. Kwari ukubasuhuza, dusenga Imana. Uratsinzwe n'urubanza, urumva ushaka kwihana waraguye, cyangwa se uri mushyashya, ariko ndakubwira ngo tandukana n'imbaraga mbi. Ejo nayo ndi kumwe n'umushoferi wantwaye anjyanye ahantu, twari tugiye ahantu bita Nyabyondo, hari umuntu angiye gusengerayo ahantu bita Nyabyondo nyine, barabataza ariko ni urenze za Kigali ugenda hirya hafi ya za Rulindo. Noneho umushoferi twari turi kumwe naragiye aho twa tugiye turasenga, nawe turamuhamagara, maze gusenga mbwira nti kose hanyuma wowe urumva gahunda urafata ari iyihe? Ibyo navuze, ibyo twavuze byose wabyumvishe, urafata umwe, urafata icyemezo, urayamanika, ntuyamanika, umugabo arayamanika, yihana neza rwose. Imana imuhe umugisha. Nguko ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bukwiriye kuba buhindura abantu. Yego, abantu bagahinduka. Rero ndashaka kugira ngo Imana inyambike imbaraga zo kuyihamya no kuyivuga, ariko nanjye impe imbaraga zo kwikiranukira uko bikwiriye. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, manda gushimye, ndaguhimbaje. Tugeze ku mwanya mwiza wo gusoza aka kanya twariho tuganira na bene data. Birashoboka ko hari abadukurikiranye bagiye mu ntege nke, bagwa mu byaha bigiye bitandukanye, barasayisha ndetse bagera igihe rwose bibagiwe Imana, bibagiwe ijuru, ariko uyu mwanya bakaba bumvishije ijambo, akaba ari bakoze ku nkingi y'umutima. Nta jambo rivugira ubusa iyo rinyuze mu kanwa k'ushaka kuvugira Imana neza. Ndatekereza ko umuntu wese wari umurikiranye, harimo abatsinzwe n'urubanza, iyo umubiri twambaye tuzawamburwa. Umuririmbyi yararimye ngo ndereza ubusabe ukimara, umubiri n'ubusa uzabura. Kudakorera Uwiteka ukiriho ni ukwihemukira. Abantu bakwiriye gukizwa bakava mu byaha bagakorera Uwiteka. Dufite abantu barushye bari mu kaga, Satani arimo ararimbura abantu, arabicira mu byaha, arabateza indwara zigiye zitandukanye. Nyemerera abantu bongere babyuke, bahagarare, beme. Abakristo baguye babe bazima, abanyamasengesho baguye babe bazima, abavugabutumwa baguye babe bazima. Ongera ukore ikintu kidasanzwe, ukangure imitima yabaye akahebwe, ukangure imitima yagiye kure yawe, ubagarure Yesu. Mu izina rya Yesu kandi nawe dusengeye umuntu mushyashya wa mbere uvuga ati ngiye kwihana bwa mbere, ndumva numvishe nangiye inkuru inkoze ku nkingi y'umutima. Kora ku mitima yabo mu izina rya Yesu, ubakanguze imirimo n'ibimenyetso, maze bakizwe, ubereke ibiriho biba, ubereke kuko buriya nabyo bigomba kutwigisha. Bibiliya yavuze ngo duhe kubara iminsi yacu ngo bitume dutunga imitima y'ubwenge. Mana dufashe gutunga imitima y'ubwenge, ubwenge bukubaha, ubwenge bumenya icyo gukora, ubwenge bumenya ko tugeze ku musozo w'isi, ubwenge bugaragara butwereka ko
umunyabyaha azarimbuka maze bidutere kwihana no kwicuza. Urakoze Mana, umugisha abantu bawe ubafashe, imbaraga y'ikibi yose itsindwe, abadayimoni babarwanyaga batsindwe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Imana bamushya kandi bagire neza, tuzasubira. Amen.